Pacis TV. Tuze kubana mu kiganiro Pacis iwacu uyu munsi ni mugoroba isamwe na minota 30 turaza kuganira ku cyumweru cyahariwe kurwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda. Ubu nta muntu kigenda ngo amubwire ngo zana umuti w'ikaramu wenda ugiye kwaka icyangombwa. Birakomeza bitera imbere kandi natwe turakomeza tureba hirya no hino kugira ngo turebe uwo waba yayakira. Nibaze ngo kurya biswa. Oya. Turaza kuba turi kumwe n'umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya karengane ku rwego rw'umuvunyi Madame Odette Yankurije. Mu nsanganyamatsiko igira iti kurandura ruswa inkingi y'iterambere rirambye. Tuze kubana twungurana n'ibitekerezo ku murongo wa telefone 0 7 8 9 5 abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga muradukurikira kuri YouTube ni Pacis TV Catholic Church Rwanda. Turabararitse nimucikwe. Tanone twongeye kubasuhuza rero tubaha ikaze mwese abadukurikiye kuri Pacis TV mu kiganiro Pacis iwacu. Ni ikiganiro mukurikira ku wa kabiri saa moya n'iminota 30 z'umugoroba, mukagikurikira kandi no ku wa gatatu isaa 8 z'amanywa niho kigaruka. Njye nitwa Nibishaka Jean Baptiste, mbahaye ikaze aho muri hirya no hino imbaga y'abadukurikiye munyuze ku murongo wa Canal Plus. Ahangaha ni kuri abadukurikira kuri Canal Plus hirya no hino mu bihugu bitandukanye kuri 389 kuri YouTube kandi naho muradukurikira kuri Pacis TV Catholic Church Rwanda. Ahangaha naho turi kumwe uyu munsi rero nk'uko mwakomeje kubikurikira kuri televiziyo yanyu, nk'uko mwakomeje kubikurikira ku mbuga nkoranyambaga za Pacis TV, uyu munsi twifuje kuganira tugira uruhare mu cyumweru cyo kurwanya akarengane. Ubwo na ruswa ntabwo nyisize, murabyumva. Mwakomeje kubikurikira ko twabararitse ko turaza kuba tuganira, aho turaza kuba turebera hamwe itariki ya 9 Ukuboza. Buri mwaka habaho umunsi ngaruka mwaka isi yose itekereza kuri iki kintu kijyanye n'akarengane na ruswa tutayibagiwe. Turagiye kuganira rero turebe mu Rwanda ho kiba ari icyumweru, turaza kumenya kuki ko hakoreshwa icyumweru, hanyuma tunaganire kandi no ku bindi bintu bitandukanye biranga iki cyumweru. Turaza no gutera akajisho mu myaka yashize uko iki cyumweru cyagiye cyubahirizwa cyangwa se cyagiye cyizihizwa n'ibyagiye bikiranga, ibyagiye bivugirwamo ndetse n'ubutumwa bwagiye butangirwamo. Muri iki kiganiro rero nk'uko mwabyumvise twatumiye Madame Yankurije Odette, mu muvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya akarengane ku rwego rw'umuvunyi. Tugiye kuba turi kumwereka tumuhe ikaze mu kiganiro cyacu, tubahaye ikaze. Yego. Tugiye gutangira tuganira uyu munsi. Twishimiye kuba mugeze hano muri site za Pacis TV kugira ngo dusangire nk'abafatanyabikorwa, dusangire iki cyumweru cyahariwe kurwanya akarengane na ruswa. Murakoze cyane. Ndimo ndongeraho ruswa ariko. Niko bimeze kuko akarengane na ruswa biragendana. Yego. Kandi nk'uko bivuze muri abafatanyabikorwa bakomeye, kuko ngira ngo Kiliziya Gatolika umutwe ushishikariza abantu n'ubundi harimo imyitwarire y'inzirakarengane, inzirakaruswa, ikaba nayo nshingano y'urwego rw'umuvunyi, ariyo mpamvu mvuga ko muri abafatanyabikorwa bakomeye. Aha ngaha biraza gutuma ngira n'umwihariko n'akantu kihariye. Turaza no kumenya niba no mu bakristu habamo akarengane cyangwa se no mu madini koko nk'abihaye Imana habamo akarengane mu bakirisitu cyangwa se utuntu nk'utwo, niba nabo kurwanya ruswa n'akarengane bibareba, nabyo turaza kubireba kuri uyu munsi n'umwihariko. Hanyuma reka duherero kuri iyi tariki ya 9 Ukuboza cyangwa se z'ukwezi kwa 12. Buri mwaka isi yose itekereza kuri iki kintu kijyanye no kurwanya akarengane, hanyuma turebe iyi tariki mu Rwanda aho habaho umwihariko, hakabaho icyumweru cyose. Reka tubanze turebe kuki iyi tariki ibaho. Murakoze. Wenda nabanza ngasobanuraho gato. Iriya tariki ya 9 Ukuboza ni umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ruswa. Uko waje rero ni ukuvuga ngo mu mwaka w'2023 inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yarateranye, ubwo yari imaze kureba uburyo ruswa yugarije isi n'ingaruka zayo, ibona n'icyorezo cyugarije isi. Nibwo rero yafashe icyemezo
gishyiraho amasezerano mpuzamahanga yo kurwanya ruswa ndetse icyo cyemezo kinasaba ibihugu gushyiraho ingamba zo gukumira no kurwanya ruswa. Muri uwo mwaka wa 2023 nibwo inteko rusange nyine y'umuryango w'abibumbye yanemeje ko itariki 9 za buri mwaka mu kwezi k'Ukuboza ari umunsi mpuzamahanga wahariwe kurwanya ruswa kugira ngo abatuye isi bongere bakangurirwe ububi bwa ruswa hanyuma banagaragarizwe uruhare rwabo mu kuyikumira no kuyirwanya. Nk'uko wari ubivuze rero mu Rwanda baratekereje twaratekereje dusanga umunsi umwe ntabwo uhagije nubwo mvuga umunsi umwe wenda yaba urwego rw'umuvunyi ndetse n'izindi nzego dufatanya muri urwo rugamba rwo kurwanya ruswa n'akarengane ni igikorwa gikorwa umunsi ku wundi ariko by'umwihariko hakaba hariho uriya munsi wihariye. Rero twasanze umunsi umwe udahagije nibwo hatekerejwe ko iyi gahunda yagenerwa icyumweru cy'ubukangurambaga kugira ngo Abanyarwanda bongere bibutswe bashishikarizwe kwirinda no kurwanya ruswa ariko bitavuze ko no mu yindi minsi yose bidakorwa. Rero nk'uko babivuze ruswa ni mbi kandi aho ruswa iri itera n'akarengane ariyo mpamvu nk'uko babivuze uri kugenda ubihuza. Yego murakoze cyane. Ahangaha nanone ntekereje kuba hari abaturage badukurikiye n'abakristo muri rusange, dore ko iyi televiziyo ya gikristo ihuza abakristo bo mu madini n'amatorero atandukanye, ntabwo ari ya kiliziya gatolika gusa. Turarikiye rero n'abadukurikiye muri matorero atandukanye, abadivantiste, abaprotestanti, abangirikani, mwese aho muri iki kiganiro kirabareba. Reka dukomeze ubwo iyo tugiye mu butegetsi bwite bwa leta tumwita umuturage, iyo tugiye mu iyobokamana tumwita umukristo. Nuko nguko. Reka rero dukomeze turebe dusobanukirwe ni gute umuntu udukurikiye, umuturage udukurikiye yatandukanya ati ikintu ruswa ikintu akarengana nuko kimwe kigenda kigongana n'ikindi cyangwa se bijya gusa, kugira ngo amenye tubone dukurikizeho kureba ngo uwahuye nako karengane uwahuye na ruswa kugeza uyu munsi. Ese dusobanukiwe no kwirengera no kugaragaza uburyo uburenganzira bwacu butarimo kubahirizwa? Murakoze. Mu by'ukuri hari abajya bibaza ngo ruswa n'akarengane ni iki kibanza, kuko hari abavuga bati iyo habayeho akarengane habaho ruswa, ariko twebwe twemera ko ahubwo ruswa ariyo itera akarengane. Kuko iyo umuntu habaye ruswa wenda agahabwa icyo atarafitiye uburenganzira kubera ko yatanze ruswa, hari uba wari ugifiteho uburenganzira abakivukijwe. Urugero nimba ari nko mu gutanga isoko, nimba ari mu gutanga akazi, bigahabwa uwatanze ruswa, wa wundi wari ubifiteho uburenganzira abarenganye. Ariko nanone hari igihe haba ruswa umuntu agura serivisi yari yemerewe. Urugero mu gusaba ibyangombwa, mfashe nk'urugero gusaba icyangombwa cyo kubaka, gusaba icyangombwa cy'ubutaka, ubusanzwe iba ari serivisi itakagombye kugurwa. Hari ikiguzi cyishyurwa ariko ruswa ni cya kiguzi kirenzeho kidateganywa n'amategeko. Nimba rero utanze ibihumbi byawe 100 cyangwa 200 kugira ngo ubone icyemezo cyo kubaka kandi utagombaga kugitanga uburenganzira. Nimba umuntu hari na ruswa yishimisha mubiri ngira ngo abakristo nabyo banabimenye ni icyaha imbere y'Imana, ariko ni n'icyaha imbere y'amategeko. Nk'aho ngaho nimba utanze iyo ruswa utagombaga kuyitanga ikakugusha no muri icyo cyaha imbere y'Imana, navuga ngo uburenganye kandi ubuguye no mu byaha bibiri. Nk'uko wari uvuze utese abantu baba bamenya uburyo bakwirenganuza cyangwa bayirinda, icyo dushishikariza abantu ni uko ruswa ubundi habaho uyitanga habaho n'uyisabwa. Ariko ni icyaha gihuza abantu babiri, ariko akenshi hari uba agihatiramo undi cyangwa hari uba agifitemo inyungu kurusha undi. Icyo dushishikariza rero abantu ni uko aho kwemera kugwa muri icyo cyaha, kubera ko iyo bigaragaye ko umuntu yatanze ruswa ari uwayitanze ari uwayihawe bose barahanwa kandi bahanwa kimwe.
niyo mpamvu rero dushishikariza abantu ko aho kwemera kugwa mu cyaha cya ruswa ahubwo watunga gatoki uri hagusaba ruswa uri hayigusezeranya uri hayiguhatira uri ushaka kukugusha muri icyo cyaha kuko iyo icyo gihe uba wirinze kugwa muri icyo cyaha uba wirinze kuhamwa n'amategeko icyo gihe rero uba wirenganuje kuko iyo utabikoze ukemera ukabigwamo iyo bigaragaye mwese murahana ku bijyanye n'akarengane ho tubisobanura ko akarengane kabaho iyo umuntu avukijwe ibyo yemererwa n'amategeko ariko akabivutswa mu buryo bunyuranije n'amategeko icyo gihe rero umuntu aba afite uburenganzira bwo gusaba guharanira uburenganzira bwe kugira ngo abe yarenganurwa inzego zacu z'imitegekere y'igihugu n'iz'ubutabera zubatse ku buryo buri muntu ashobora kubona hageza ikibazo cye cy'akarengane ariko tuzi ko hari igihe umuntu ashobora kugeza ikibazo cye cy'akarengane ku rwego runaka cyangwa ku muyobozi runaka ntigikemuke icyo dushishikariza abantu nuko nimba ikibazo cy'akarengane kidakemukiye ku rwego runuru ku muyobozi runuru uyu n'uyu utera intambwe ukagera ku muyobozi umukuriye cyangwa ku rwego rumukuriye kitakemuka ugatera intambwe ukagera ku wundi icyo twifuza nuko nta muntu waheranwa n'akarengane kubera ko leta yashyizeho uburyo bwinshi abantu barenganurwa icyo tubasaba rero ni ukumenya izo nzira hanyuma no gukoresha ayo mahirwe bahabwa murakoze cyane reka tugaruke aho nagerageje gucukumbura nsoma kugira ngo dushake igisobanuro cya ruswa naje gusoma kuri definition cyangwa se ku gisobanuro haranditse ngo ni icyaha gikorewe gikozwe ni igikorwa gikorewe mu nzego za leta reka ngasome neza kugira ngo abadukurikiye bakumve ni igikorwa gikorewe mu nzego za leta iz'abikorera sosiyete sivile n'imiryango mpuzamahanga ikorera cyangwa ishaka gukorera mu Rwanda kigamije gusaba kwakira cyangwa gutanga indonke mu buryo bunyuranyije n'amategeko hagamijwe kwigwizaho umutungo udashobora gusobanura inkomoko yawo cyangwa gukora ishimisha mubiri kugira ngo hakorwe umurimo cyangwa igikorwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko byaba bikozwe na nyir'ubwite cyangwa se binyujijwe ku wundi muntu uswigaragarira rero muri kimwe mu bikorwa bitandukanye biri muri iyi ngingo ubwo muri make ni agace gato gasobanura nka ruswa icyari cyo reka rero dukomeze kuba dukurikiye mu kiganiro cyacu twizere ko aho muri hirya no hino turi kumwe mu kanya gato yego mpereye kuri icyo gisobanuro warutanze wenda kurushaho gusobanura ni ukubwira abatwumva ko cyambere ruswa ireba umuntu uwo ari we wese hari abo nabonye babitiranya ngo ruswa ngo ireba abakozi ba leta ntabwo ariko bimeze yaba umukozi wa leta yaba uwikorera yaba abo mu miryango itegamiye kuri leta ubwito bw'imiryango itegamiye kuri leta n'amadini abarimo umuntu wese ukoze kimwe mu byo umaze gusobanura arakurikiranwa kandi agahanwa ubwo nari ngiye guhita mbwira abadukurikiye kugira ngo nabo basobanukirwe mbibutse ko turi ko uyu turimo kuganira ni madame Yankurije Odette umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya akarengane aka karengane tuvuga hari aho usanga umuturage ashobora kurenganya mugenzi we umuturanye akarenganya undi ariko hari naho bigaragara yenda ko n'umuyobozi cyane cyane nko mu nzego z'ibanze ashobora kurenganya n'umuturage yenda ku mpamvu runaka nagira ngo turebe igipimo iki gipimo cyangwa se uko bigaragara uyu munsi usanga iyo nk'umuyobozi haba ndetse namwe nko ku rwego rw'umuvunyi mugerageza kunyarukira mu nzego z'ibanze mugahura n'abaturage iyo urwego runaka nk'umuyobozi w'akarere nawe agiye hasi mu rwego rw'umurenge iyo umuyobozi w'umurenge agiye mu mudugudu iyo nyakubahwa perezida wa repubulika nawe agiye gusura abaturage mu karere cyangwa mu ntara runaka usanga abaturage kenshi bazamura urutoki kugira ngo babaze ikijyanye n'akarengane mu bibazo binini umubare munini usanga bagaragaza akarengane ariko harimo n'inzego zishobora kuba zirenganya umuzarenganya umuturage hagiyemo amarangamutima cyangwa se n'ikintu wabona rya yeza ndonyi ese koko namwe mwemera yuko nk'umuyobozi ashobora kuba yarenganya umuturage iyo bibaye nk'urwego rw'umuvunyi kuba runariho ngira ngo no kuri izo nshingano umuturage abasabwa iki murakoze ngira ngo abaturage nk'uko tujya tubivuga ngo umuturage ku isonga umuturage ari ku isonga niyo mpamvu abatekererezwa ikintu cyose cyatuma yumva ko amerewe neza ayobowe neza
ni nayo mpamvu nkuko warubivuze hanashyizweho urwego rw'umuvunyi ubundi no kugira ngo rurinde abaturage ko habaho guhutazwa nabo banyembaraga kuko imbere y'izo nzego zabiza leta zabiza bikorera umuturage afatwa nk'aho ari umunyantege nke ugereranije n'izo nzego ziba zishobora kumufatira ibyemezo umuturage rero ashobora kurenganywa n'urwego rwabo rwa leta rwabo rw'abikorera cyangwa societe umuryango utegamiye kuri leta ndetse umuturage ashobora no kurengana iyo urwo rwego rutamurenganuye kandi rubifite mu nshingano urugero nk'uko wari ubivuze tugiye hariya mu nzego z'ibanze umuturage ashobora kugirana ikibazo na mugenzi we ari ni nabyo bibazo byinshi biba bihari ntabwo ari ibibazo by'abaturage barenganywa n'inzego ahubwo ni ibibazo by'abaturage barenganywa n'abandi baturage ariko iyo icyo kibazo kivutse abaturage bakakigeza ku muyobozi wakagombye kukibakemurira ntagikemure cya kibazo gihindura isura kiva hagati y'umuturage na mugenzi we kikimukira hagati y'umuturage n'umuyobozi utamukemuriye ikibazo ari nayo mpamvu dushishikariza abayobozi mwarabyumvise no mu ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ejo ubwo yasozaga umwiherero w'abayobozi bo mu nzego z'ibanze bashya ko yabasabye kwita gushyira imbaraga mu gukemura ibibazo by'abaturage kubera ko ibyo bibazo bidakemuwe bigira ingaruka nyinshi amakimbirane mu miryango mu baturanyi ayo makimbirane iyo ahari adindiza iterambere ry'imiryango kubera guhora biruka mu nzego cyangwa mu nkiko ugasanga imiryango yarakennye ugasanga abandi barajya kwikorera guhinga cyangwa gushakisha ubundi yindi mibereho abandi bakirirwa basiragira mu nzego mu nkiko ugasanga byarabakenesheje imitungo yabo ikahashirira bishyura abavoka bishyura amatike bajya gukurikirana ibibazo ariyo mpamvu dusaba rwose ko buri muntu wese ikibazo afite mu nshingano ashyira akora iyo bwabaga akagerageza gufasha abaturage yabona atabishoboye kuko hari ibibazo biba mu by'ukuri bikomeye bisaba undi mwihariko cyangwa kuganirwaho n'izindi nzego wabona rero ikibazo utagishoboye ukiyambaza izindi nzego zifite ubunararibonye cyangwa zisobanukiwe kurushaho cyangwa ikibazo kikaba cyanaganirwaho ariko buri kibazo kiba kigomba kubonerwa igisubizo murakoze cyane murakoze cyane reka ngira akantu nongeraho kugira ngo gasobanurire abaturage usanga nk'umuturage avuga ngo uriya muntu arakomeye ese ku mategeko hari umuntu ukomeye ku buryo umuturage yahutazwa cyangwa se yahura n'akarengane agaceceka ibi mbivugiye ko ushobora gusanga hari aho usanga imanza umuturage yonesherejwe ugasanga inka yenda ni z'umuyobozi yenda dufata urugero yenda w'umurenge nubwo watabikora noneho umuturage ugasanga avuze ati reka nabivuga gute kandi uyu muntu akomeye ndi kugira ngo turebe iryo jambo ukomeye na padiri ashobora kuba afite inka n'urugero duhereye nk'ano kuri paruwasi inka zakonera umuturage wegereye paruwasi umutaga ufata narega hese ko akomeye ese mu mategeko kuko no mu bibazo muhura nabyo mu rwego rw'umuvunyi namwe mwemera ko hari umuntu ukomeye ku buryo umuturage yahura n'akarengane umuntu yitwaje izina afite ngira ngo tujya tuvuga ibyo u Rwanda rwibohoye imiyoborere mibi imikorere mibi navuga ko icyo kintu cyo kuvuga ngo uyu arakomeye nacyo kiri mu byo abanyarwanda bibohoye hari igihe habagaho ibyo bitaga muzicondico zondiwe ibyo ntabikibaho kuko nk'uko wari ubibajije amategeko yacu uhereye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda iteganya ko abantu bose bareshya imbere y'amategeko n'amategeko y'Imana yego yose abantu bose bareshya imbere y'amategeko rero umuntu ashobora kuba akomeye aho ngaho mu mudugudu mu murenge ari umukire ariko iyo ageze mu karere cyangwa nta n'umwe uba ukomeye kurusha aba itegeko kandi nta n'umuntu uba ukomeye kurusha abandi ndashaka kuvuga ko yaba umuyobozi hari umuyobozi uba ukomeye kumurusha yaba buri muntu agira urwego buri muntu wese afite urwego rumukuriye niyo mpamvu tuvuga ngo nimba utinye kuko ari umuyobozi kuri uru rwego
hari urundi rwego ruri hejuru ye watanga ikibazo ari nayo mpamvu nicyo tukunda gushishikariza abaturage hari igihe agira nk'ikibazo akakijyana ku muyobozi w'akagari ku muyobozi w'umurenge ku muyobozi w'akarere kitakemuka akiyakira ati muri ya birarangiye nta kundi ati inzego zose nazigezemo rero tukababwira ngo nimba ikibazo kidakemutse ku rwego rw'akagari tera intambwe ujye ku murenge nimba ikibazo kidakemutse ku murenge tera intambwe ujye ku karere nimba kidakemutse ku karere hari umuyobozi bw'intara ubuyobozi bw'intara bufitiye minisiteri bukuriye hejuru ya uretse n'izo minisiteri hari n'izi nzego zose zaba yaba urwego rw'umuvunyi n'izindi nzego nyinshi zifite mu nshingano gukurikirana ibibazo hari inkiko nta muntu n'umwe rero utabona muzi ko igihugu cyacu cyashyize imbere mu miyoborere myiza ikintu cyo kubazwa ibyo dukora accountability nta muntu rero n'umutabazwa inshingano nta muntu n'umutabazwa ibyo akora igihe cyose udatunganije neza ibyo ugomba gukora hari aho ubibarizwa murakoze cyane reka rero mu kanya gato dufata akaruhuko ngira ngo ibintu byo birimo gusobanurirwa abaturage muri iki cyumweru cyagenewe kurwanya akarengane cyagenewe kurwanya ruswa tugiye kureba iyi myaka yagiye itambuka uyu munsi wagiye ukomeza kwizihizwa ese wizihizwa gute n'ibihe bisubizo ukomeza gutanga icyo tugaruka tureba mu kanya reka dushimire Anita Mutumwinka uri ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Nigena Dorcas uri kuri kamera badufashe tuyisubize amaso inyuma mu mwaka w'2019 uko byari bimeze yo kurya bisuko oya no kubera ko babyiyemeje babirahiye uzayaka natwe turimo turakanguka tuzajya tumwihorera twikize tugende tuze tubagane tubatabaze kimwe mu bibangamira ukureshya kw'abantu imbere y'amategeko ni ruswa n'akarengane ahimitswe ruswa wari ugenewe serivisi arayivutswa igahabwa watanze bitugukwaha u Rwanda nk'igihugu kiri mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba naho iki kibazo cya ruswa kirahari ariko umwihariko w'urugamba rwo kuyirwanya ni utuma u Rwanda rukomeza gufatwa nk'icyitegererezo mu karere nk'igihugu kiza ububi bwa ruswa kandi cyita ku ngamba zo kuyihashya icyumweru cyahariwe kurwanya ruswa mu Rwanda ni imwe mu ngamba ikomeye leta yashyizeho yo guhangana n'ikibazo cya ruswa ni icyumweru ngarukamwaka gitegurwa n'urwego rw'umuvunyi gitangira mbere kigasozwa hizihizwa umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ruswa uba tariki ya 9 Ukuboza n'icyumweru urwego rw'umuvunyi n'abafatanyabikorwa barwo bakora ibikorwa bitandukanye bigamije gukumira ruswa bakegera abanyarwanda mu ngeri zose bakarebera hamwe bakabereka ububi bwa ruswa kimwe n'uruhare rwabo mu kuyirwanya ubufatanye na APNAC iri ni ihuriro nyafurika ry'abagize inteko zishinga amategeko rubitewemo inkunga n'umuryango w'ibihugu by'Iburayi hatangwa ibiganiro ku maradiyo na televiziyo ndetse hanashyirwaho gahunda yo kwizihiza umunsi wo kurwanya ruswa hirya no hino mu ntara n'umujyi wa Kigali hagendewe ku nsanganyamatsiko igira iti duhuze imbaraga turwanya ruswa afungurira ihuriro ry'urubyiruko ku kurwanya ruswa umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco ati urubyiruko nizo mbaraga zo kwiringira iyo hari urugamba urwo ariko rwose burya imbere uhashyira imbaraga rero z'igihugu n'urubyiruko kandi ni inkingi ya mwamba yo kubakiraho igihugu cyacu inkingi ya mwamba rero iyo igize ubusembwe ubwo aribwo bwose igusha inzu kutabwira urubyiruko kutabashyiramo uwo muco wo kurwanya iby'ubusa kurwanya guciye ubusamu kurwanya gushaka kugera ku byo utavunikiye kutabibabwira kwaba ari ukubahemukira kuko ukwisi imeze hari aho igera washaka kugomeza guciya bugufi no guciya iyo ubusamu ikakwangira icyo gihe rero iyo utabwiye umwana kwikorera akiri muto no kwanga kugomeza kwakira ibyo ataza naho biturutse n'ibyo atavunikiye agera ahantu adashobora kurenga urwo rubyiruko rwari rurimo abagize komite z'urubyiruko ku rwego rw'uturere twose tw'igihugu n'abahagarariye abandi mu bagize urubyiruko rwibumbiye mu mashyirahamwe yo kurwanya ruswa akorera mu gihugu hose barumva neza icyo basabwa mu rugamba rwo kurwanya ruswa
Nk'urubyiruko uruhare mfite mu kurwanya ruswa no gukomeza gukumira ruswa mfatanyije n'urubyiruko bagenzi banjye nk'uko turi imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba tugomba gutangira amakuru ku gihe kandi vuba aho tubonye iyo ruswa cyangwa se kuba yicekwaho nk'uko tubizi tugize 70% by'abatuye igihugu kandi urubyiruko ari rwo mbaraga z'igihugu kandi akaba ari natwe igihugu gishingiye mu kubaka ejo hazaza ni twe mbuto cyane twagombye gufata ya mbere mu kurwanya ruswa aho yaba igaragara hose muri rwo kugira ngo dutegure Rwanda ruzira ruswa abaturage bitabiriye ibikorwa byo kurwanya ruswa muri iki cyumweru nabo bishimira intambwe u Rwanda rumaze gutera mu kurwanya ruswa ubu nta muntu kigenda ngo amubwire ngo zana umuti w'ikaramu wenda ugiye kwaka icyangombwa nkanjye ku giti cyanjye umunsi nagiye ku murenge urabona bari bari muri ibi ngibi bampaye icyangombwa nari nkeneye nta kibazo gihari nyaruswa ndabona rwose nta kibazo gihari birakomeza bitera imbere kandi natwe turakomeza tureba hirya no hino kugira ngo turebe uwo waba yayakira uyu munsi kuri Pacis TV tuze kubana mu kiganiro Pacis iwacu uyu munsi ni mugoroba isamwe na minota 30 turaza kuganira ku cyumweru cyahariwe kurwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda ubu nta muntu kigenda ngo amubwire ngo zana umuti w'ikaramu wenda ugiye kwaka icyangombwa birakomeza bitera imbere kandi natwe turakomeza tureba hirya no hino kugira ngo turebe uwo waba yayakira ubaze ngira kurya biswa oya turaza kuba turi kumwe n'umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya akarengane ku rwego rw'umuvunyi Madame Odette Yankurije mu nsanganyamatsiko igira iti kurandura ruswa inkingi y'iterambere rirambye tuze kubana twungurana n'ibitekerezo ku murongo wa telefone 0 7 8 9 5 abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga muradukurikira kuri YouTube ni Pacis TV Catholic Church Rwanda turabararitse nimucikwe murakoze cyane abo dukomeje kubana hano kuri Pacis TV mu kiganiro Pacis iwacu ikiganiro turi kumwe na Madame Yankurije Odette umuvunyi wungirije ushinzwe gukomira no kurwanya akarengane ku rwego rw'umuvunyi yakomeje kugenda adufasha mu gusobanukirwa neza icyumweru cyariwe kurwanya akarengane na ruswa ndetse n'ibirimo gukorwa tumaze kubona mu mwaka wa 2019 indi 2020 murabizi yuko twari tugiye kwinjira no muri COVID-19 hari ibyagiye bibaho mu buryo bw'ikoranabuhanga abaturage ntibahure nka kuriya twabonye bahuye muri 2019 ngira ngo iki gihe turimo nacyo kirimo kugaragara ko guhura kw'abantu benshi nabyo byagiye bibi kibazo bitumye tugaruka mbaza ikibazo ndese uyu mwaka noneho ibikorwa bihari bitegerejwe muri iki cyumweru biteye bite umuntu abihuje ndetse n'iki cyorezo cyaje cya COVID-19 no kubahiriza ingamba zo kwirinda tugeranyije amashusho tumaze kubona muri 2019 n'uyu mwaka turimo abaturage bakomeza kwitabira n'izi ngamba ese iki cyumweru cyo gihagaze gite kandi ibikorwa biteganyijwemo ni ibihe birimo gukorwa unakoze nk'uko bivuze iki cyumweru kizabaho ariko uburyo giteguye bitandukanye n'ibyo tumaze kubona kubera ibihe bitandukanye nanone ibyo by'umweru byagiye bibamo kuko nk'uko bivuze muri iki gihe twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus mu rwego rwo kukirinda rero hari ingamba zirimo kwirinda guhuza abantu benshi niyo mpamvu na gahunda zose twateguye ni gahunda zidahuza abantu benshi twagiye tugerageza guhuza abantu bake bashoboka ibyiciro bike bihagarariye abandi wenda ngiye mu buryo burambuye uburyo iki cyumweru giteguwe ku cyatangiye ku itariki 28 z'uko kwezi kwa 11 kikazarangiza ku itariki 9 Ukuboza kuri uwo munsi rwo itariki 28 habaye ikiganiro gisobanura iki cyumweru ariko icyo kiganiro cyahuje Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu urwego rw'umuvunyi ndetse na nabahagarariye Sena ya huriro APNAC
hanyuma iyindi gahunda iteganijwe turaje kandi kumuse bijyanye no kubona ibyangombwa byo kubaka habamo ibyuho bya ruswa rero ababifite mu nshingano bazahura bareba ibyo byuho aho biri ikibitera ariko cyane cyane harebwe ingamba zashyirwaho kugira ngo ibindi gahunda ibitari zirindwi z'ukwezi k'Ukuboza mwabibonye no muri 2019 hariho kiriya cyerekezo twifuza byatugora kukigeraho iyindi gahunda ku itariki 8 nabwo hazabaho inama izahuza by'umwihariko inzego z'ubutabera harebwa uruhare rw'inzego z'ubutabera ndetse n'ingamba zashyirwaho mu gukumira ruswa ivugwa mu mitangire y'amasoko ya leta iki cyumweru kizasozwa ku itariki 9 z'Ukuboza ari nabwo hazaruhizirizwa wa musomeza mahanga wo kurwanya ruswa nabwo hateganyijwemo ibiganiro bizibanda kuri za komite zashyizweho muri buri nzego komite zishinzwe kurwanya ruswa ariko hazabaho n'igikorwa cyo guhemba abanyamakuru banditse inkuru zicukumbuye zabaye iza mbere zigamije kurwanya ruswa tunabashishikariza ko umwaka utaha wenda tuzabona na Pacis TV. Yego birumvikana. Murakoze cyane. Iyi ni gahunda ngira ngo tuzakomeza tunayibagezaho ku bufatanye bw'itangazamakuru ndetse na leta ku izi gahunda ko zagenda ziza ngira ngo n'ikiganiro kizabaho kira kiganiro kizahuza bitandukanye bishoboka tuzakomeza gufasha abaturage badukurikiye
bitumye hano hari umuntu nyandikiye akamesaje ku ruhande arambwira ati muri ruswa haraho bijya reka umwihariko ku rubyiruko atari ku rubyiruko noneho rw'abakobwa ati n'igitsina gore ati yo ruswa yihariye itaba ku bagabo gusa yaba ku gitsina gore ati ni byiza ko ari n'umudamu noneho waje muri studio ubutumwa cyangwa ijambo yabwira urubyiruko rw'abakobwa n'abagore ku bijyanye no guhabwa serivisi aho bakwa ruswa ishingiye ku gitsina ati nakayeka jambo kumwe hariko yabageneye muri iki cyumweru yego murakoze akajambo nabaha mu bisanzwe uretse niyo ruswa ishingiye ku gitsina twababwiye ko buri wese akwiye kwirinda ruswa iyo ariyo yose kubera ingaruka imugiraho haba kuri we ndetse no ku gihugu muri rusange ariko by'umwihariko tugarutse kuri urwo rubyiruko cyane cyane abana b'abakobwa nk'umukristo icya mbere nababwira ko ruswa ni mbi imbere y'amategeko ariko noneho no gucuruza cyangwa gutanga umubiri wawe ni n'icyaha imbere y'Imana ariko n'imbere y'amategeko kandi ni ukwica kuko kwimenyereza kubona ikintu kuko unyuze mu nzira zitari zo kuko ugize ibyo utanga ngira ngo bene ibyo nta nubwo biramba ntabwo biramba abana b'abakobwa tuzi ko bafite ubushobozi kimwe n'abahungu barashoboye rero bakoresha ubumenyi bwabo bagapiganwa aho bishobotse bagera ku byo bifuza batarinze gutanga umubiri wabo
munsi kuri Pacis TV. Tuze kubana mu kiganiro Pacis iwacu. Uyu munsi ni mugoroba isamwe na minota 30 turaza kuganira ku cyumweru cyahariwe kurwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda. Ubu nta muntu kigenda ngo wamubwire ngo zana umuti w'ikaramu wenda ugiye kwaka icyangombwa. Birakomeza bitera imbere kandi natwe turakomeza tureba hirya no hino kugira ngo turebe uwo waba yayakira. Ubaze ngo kurya biswa. Oya. Turaza kuba turi kumwe n'umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya karengane ku rwego rw'umuvunyi Madame Odette Yankurije. Mu nsanganyamatsiko igira iti kurandura ruswa inkingi y'iterambere rirambye. Tuze kubana twungurana n'ibitekerezo ku murongo wa telefone 0 7 8 9 5. Abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga muradukurikira kuri YouTube ni Pacis TV Catholic Church Rwanda. Turabararitse nimucikwe.